Ugira Ewe, ubwoba. We muri kujya he? Pu, ishyamba murarizi? Wose udushaka hirya. Ishyamba murarizi we? Ishyamba wowe urarizi? Waturetse. Ishyamba urarizi? Waturetse. Uwo nguwo niwe mukuru. Niwo. Ngenda umwana mfite imyaka 2. Yewe. Muceceke, muceceke. Nk'uyu mutaramu utari kuza ngo tugire ba tugende, kandi nshaka kwigerera mu rugo kare bashaka kunyereza nanone. Ariko ntacyo, reka murinde, sinagenda njyenyine. Kugenda mu nzira umuntu arimo ntabwo aba ari byiza. Burya abantu abagome babaye benshi, wasanga hari n'abantega bakamerera nabi, ugasanga bari kuntwarira nk'utuntu cyangwa se ibintu bikaba atari sawa. Kumva gitangiye kumerera nabi. Burya abantu ntabwo bibariye. Ewe mani, ubwo uzigenda mutegerereje se? Bimeze bite se? Sha. Wakiriye? Bimeze fresh. Ubu ngubu nyine ndagasoje, ubu ngubu usoje kwiga. Nanjye Yewe, mvuye ku school. Nanjye rero nashoje kare, ndavuga nti nkurinde n'ubundi tugendane. Ubu se nagutindijira? Ntabwo ari cyane, usanzwe uri kuvugisha ukuntu abantu biba atari bo. Biba bigoye gusa nyine nanjye mba ndi muri struggling cyane, mba nabanje no kunywa agakoma, ntuzi ko Jensi aba yanubuye. Nakwiyemeyeho, nanjye ndagikunda. Reka nkubwire, no, ubu se nk'ubundi mwana, ariko twiga ahantu habi mwana, reba no kuntu hameze. Rebera rwose, twiga ahantu hari amashyamba. Hageze kuba hari inzara, urumva icya mbere hari inzara. Noneho uvuze ikintu cyitwa inzara, wagira ngo inzara yose yo mu isi, wagira ngo yose bagiye barayikusanya, baraza Ariko bayinshiramo. nkubwire, utwumweru 2 ubu ngiye kujya nteka mu rugo, umuntu uzasubira imbere y'inkono nzamwica waraye. Kuko ndi kubona dufite imigambi imwe. Umva jyewe, reka. Nzaza nteka. Naho ubundi nyine mwana, jyewe bitewe n'inzara nahaboneye, ewana ukuntu hameze rero, aba imbeho, reba ukuntu abaye mwana. Ubu igenda ari nari umusore ukora naturaga ibiro 100. Ibiro 100? Naturaga ibiro 100 nyine. Ubwo wowe ndi kumva ubwo Iyo uza kubuteka ku kigo. Oya, wowe nabwo nkugira ntabwo mbona kuba ndi umutetse, ubu wari gutuba gestionnaire. Mbese ubu ngubu uzagaruka mwana? Njyewe akaturebera nzagaruka. Ntabwo wavamo buriya, reka nkubwire. Kuvamo ni ubu bwato ubu tugiye gusoza. Reka Nubwo nkubwire, ubu ngubu tugiye gutaha, urabona nubwo amanota yego nyine twabaye abanyuma, ariko reka nkubwire, iwacu barishima da, twagerageje. Ese mu rugo reka Twagerageje, buriya wasanga nabo ngo barabaga ba nyuma nose ubwo yagutuka ahereye he? Ubwo nyine njye main purpose ifite ni iyi ngiyi. Iragira iti nzagera mu rugo mu gihe ufite no guteka igikoma ni njyewe, saa sita ibiryo ni njyewe, nijoro ibiryo ni njyewe, ngiye kujya nirirwa njya ewana, dore ibondo rigiye kugenda rimere gutya, urumva akada kaza kamera nk'umuntu wahaze inzoga byahe. Uzi ugenda umeze gutya nka ba bagabo tubona wagira ngo baba barwaye imbeho. Ahubwo byameze. twebwe, reka nkwereke, tugiye kwimanukira nyine twigendere, ariko yanze hariya hepfo ukuntu mbese ewana ngo bayicaniramo. Nanjye narabyumvise se ngo ni uko Ariko nkubwire, aya turi abasore ntabwo nubwo uzaba dushonje. umusirikare, nubwo natari. Ariko uzi ko njyewe nanagwanaga mbere? Ewana. Njyewe nagiye no mu gisirikare nkongera nkavamo. Ntabwo ibyo waza ubimbwira cyane no gucunga. Nakivamo njya ku ishuri, ubu waza ukamenya uko wiboneye. No. Ikibazo uzi ko nabaye n'umusekirite njyewe. Ewe, umunsi wunda biragenda gutera, inzoga nari mfite yashiranye, itabi we si uyu munsi ndabahonda n'abantu bacaga hano rero nta n'umwe uri kuhaca. Ariko uyu munsi ni gahunda, ndagomba ntegereze nta kwiheba. Abanyeshuri batashe uyu munsi wo muri uyu murenge. So ariko hariya ndi kubona hari abaje babiri. Yewe, bariya bafite n'ibikapu, aha bambaye inkweto nziza, ntari baze ubundi bereke icyo bita ihohoterwa. Ndabahohotera ewana, ntabwo polisi niyo yaza ntawamfata. Mwana, wakomeje kugira ubwoba atatu gataha. Uzi ko nkumbengeye ibizima byo mu rugo, ariko njyewe ariko uri kubona nagutwara iki kuko abantu b'abagabo babiri mwana. Umuntu wakoze igisekirite nkakivamo nkasubira ku ishuri. None jyewe Mani, ugabanya ubwoba bwo tugenda. Umva nyine, ngaho nawe bigena gake, gena gake. Uri kubona ko kuca umuntu kuko uzarwanira igihugu utinya. Abanyeshuri ko batari kubanguka. Nawe ugira ubwoba. Umunsi bari kubona ndabaho gute we? Ewe. We, muri kujya he? Ishyamba murabizi. Wose udushaka hiye. Ishyamba murabizi we. Ishyamba murabizi. Waturetse. Ishyamba murabizi. Waturetse Uwo niwe mukuru. Ceceka. Ishyamba murabizi. Ishyamba se. Agita Amazoni we. Kumba ufite ubwoba ikado. Ngende umwana bati ngiye mvuye kubera ejo bundi ngiye mvuye kubera. Hano abamana akonda anakonda urazizi. Ngiye se ko ndi umwana. Anakonda urazizi. Anakonda urayizi wewe. Narwo ndangwa n'igikoma. Igikoma wambwa we. Cyabaye bino bintu urabizi. Ibintu by'abazungu kuki wambara ibintu by'abazungu gute? Wambaye ibintu by'abazungu gute? Muvuye kwiga he? Tuvera ruguririya. Tuvera ruguririya mu rwiri. Uranzi? Ko ndi kubona ndi gufata ugafata uranzi. Uranzi? Uranzi? Ndabwira papa. Ushaka iki? Ndabwira mama. Urabwira nyoko se urabwira nyoko mu biki? Uzi watubabariye ko wakwihanganye ko ceceka izi kuramo urukweto. Shaka n'ingo tunzikuremo. Mugenda mwambaye ibirenge mwambwamwe. Ishyamba muzabwire n'abandi banyeshuri baza baraza kuhanyura. Sibyo? Ariko ntabwo turi imwe. Muri iki? Muri abana. Muri abana. Mwize neza. Sibyo? Mwize neza. Muzabwire n'abandi banyeshuri baza baraza kuhanyura. Asha wambara feminazo nambaye wambwawe. Wambara feminazo nambaye. Bazimije njye kunywa igikoma. Tugenda 300 y'imbata. Sawa muturize ba mama wanyu na ba papa wanyu. Sibyo? Ndabivuga. Ikibyimba ku mutwe. Uzahura n'umwaku. Uretse igitsina ku gahanga. Uretse. Cyangwa uzamera andi matwi nk'umunani. Uretse bijyane. Ntabwo nakubwiye. Ntabwo nakubwiye. Ngiye reka nkubwiye. Njye nakubita. Uri kumva? Urakubita se ukoze iki? Ukoze iki? Uraguze. Uriya muhungu. Karabisa bamukurongoranye. Atari umusheri wawe. Wowe urantengushye. Wowe urantengushye. Njye buriya Karabisa bamufashe ku ngufu ari umusheri wawe. Njye nimwe mugire man. Nimwe mugire. Nari nabikubwiye ko hano hantu bahategana. Kandi reba filime zanjye yazijyanye ariko papa n'ubu. Cyabaye ikibwa n'untengushye man. Papa ari kuva Dubai. Reka nkubwire. Nubundi azangurira ibindi. Wowe bitewe n'ibintu nkoreye man urabimukiye. Ibi ni ikintu. Wabaye umusakirite umusakirite. Yanda wambwa we yanda wambwa y'agahanga karindagira wa ntabwo hanyoko sha nk'ibyo nari nkuru uriya muntu. Ntabwo nari mwishe ntabwo bibonye. Reka nigenze. Zifime sha amadolari 30. Ariko babona ko nanjye nzambaye zambera neza cyane. Dore agashati we. Desa truwasa. Yeee! Nanjye ngiye kuba Bruce Melody wallahi dore iki cyango cya. Yeee! Yeee! Ngiye kuza nisiga amavuta sha. Ubwo se kumbura ari byinshi. Nambaraga n'ikirere nzandambaraga kandara. Ubwo bari abanyeshuri wagiye wabo nimubakire. Bazongeye bakanyura se ku wundi munsi. Ntabwo nzongera kunywa ibiyoga bya make. Ngiye kugurisha nze ndanywa mitsingi gusa. Shaka mitenya ku isoko ahubwo vuba vuba ntari no gutinda. Kuko ngiye kubicuruza 200, 300, 400.